Utazi topito se ninde? Keretse utaratobya kondo. Itopito ndimo nkubwira wa itiranyagura ikibondo. Imbarutso burya niyo yerekana umushuta mwiza. Utazi Ikinyarwanda, iyi ni nshoberamahanga. Nta muhungu utazi topito, gusa bose siko baba bazi kuyikora. Shafa ka MB hano ihiye koko. Itopito ndimo nkubwira wa itiranyagura ikibondo. Imbarutso burya niyo yerekana umushuta mwiza. Abayobeje wapfuye Uwiteka erega impamvu wabayobeje, impamvu nawe ni umukozi, sibyo? Ni umukozi w'Imana nyine, ariko afite igihembo azajya icyo agomba gukorera. Noneho rero twese ari ibyo ngibyo. None reka nze nkubaze, sibyo? Ubu Imana yakora iyo Nzanira nawe rwose. Ino ngingo ngiye kubaka, ngiye kurema mbese muri nyine. Karibu umukiriya, karibu umukiriya. Tugufashe cyangwa kuko uzi ukorakora iki n'iki? Tugufashe iki? Jya uvuga tukwakire, ukora icyo. Witonze se, ubwo buzanye iki ko uza usakuza gusa? Vuga icyo ushaka wowe nkwakira ubundi kuko Ndazi ziryoshye nk'iza mbere ntabwo. Izi amandazi ni qualité, wowe umenya ko arasobanutse. Amandazi arasobanutse rwose. Urashaka amandazi angahe se? Njye kurangura njyewe. Wasanga uje ufata bwa bunoza n'ubukigira vuba, dore nibere nanjye mu mibare. Ntari gucuruza se? Ngiye guhomba, dore ibintu byabaye danger, muraza mu kanya bamukanzengereza. Ugomba ntabwo igitangaza. Ese ko mbona ukanda iki, wafashe amandazi ukarira indazi rimwe ukareka kuza umera nabi? No. Ati umwami wawe mwamurya amandazi abaho cyane, gira vuba. Wese ko uyacuruza. Nuko nayo nyakunda, gira vuba, fatiraho hangatwa ibyo hangatwa amandazi yawe. Ariko mujye menya gutanga customer care. Customer care, wowe witse customer care ubundi. Hano wazitanga akazihera ku mutindi nkawe po aya ngayo utayazengereza. Yewe. Ibi ni byo nashakaga. Rwanda ko isa n'umuhondo ako se, banza uwanga twiringira uryo urimare ndekera amandazi ako se, ibi ni ibikira. Rya veni gusa, ndebe rya veni urarikuramo. Indazi rya 20 none se ubu, oya, iri ndazi ni 100 njyewe ntabwo, kandi ni spécial, njyewe ndasobanutse. Iri ndazi ni 100, ntabwo urubanza iri rye unyishyure, ibindi bize nyuma. Ako si ukwa si ugutemagura urapakira koko, kandi iryo rindazi aha ntabwo nayo reka mbe nyigiza hirya da. Ntuzongere kureba mu maso y'abakiriya. Ariko se mbona nakurebye ko wakureba yarutwa ni Cyangwa bajya bambura. Ngo ngugire gute? Ha, wibeshye nimero wangu, wibeshye nimero rwose. Mwambara sinjye amafaranga mfite, nanakwirukana, ariko uzi ko ndi umwana. Ariko umwami upakira iryo rindazi gutyo Nanakweguza, urumva? Ukanyeguza ngiye kivoyisi muri butike yanjye se? Wowe ntabwo Ntabwo burundu ntugura se nk'uko rwicayemo hano. Ubundi kuro wazanywe no kupakira amandazi, kudapakira n'andi ukanyishyura amafaranga agiye. Rimwe ni 100, utaza kuzana ibirungo bya senkani. Spécial, irindazi risobanutse kwa kivoyisi Turi ngewe. abana bato babonye amafaranga tukiri bato, jya utuza, sibyo? Aka nikomereza imibare yanjye niberemo, ureke kunzengereza nkuramo amagambo. Baranyambuye, dore ibintu bufate ko nabonye woherezayo, nta nubwo narya worohereza. Irindazi rimwe ku munsi. Really, nigga? Niyo kire wihaye ngaha, nyishyura ntaribi, nyishyura ntaribi, dore ndeko najya kwirangurira ibintu byashize sanga ibintu numva se utangiye kwimwigiriza aho ngaho. Kaze nkwishyure. Utangira kunsetsa rero, imibare yanjye yose mwarayigereje rwose. Reba nk'uyu nguyu noneho mvuna abandi, we nimubona nzamuvunagura n'amaguru noneho, yewe. Wagabanyije amagambo. Iyo ndebye mwino kayi mpita numva rwose na madamu nijoro rwose ntacyo twavugana. Gira vuba nyishyura nawe mwikomereze gahunda zanjye, ureke kunzengereza aho ngaho. Ingoma zirashize, mpereza. Ndakibuze. Ni ukuri kw'Imana. Dose uyu mufuka, uyu niwo nagiye, yego, nayo ngitoraga. Ariko iyo uzenguruka ugaturuka iryiriya, ukazenguruka Nyakabungo yose, ukumva ko ugomba kuzaga kunkinisha, mba nazindutse mu gitondo ni Nkoreramo, nkoreramo wenda cyangwa iyi. Ariko si nkamwe muba muza muteza abantu impanuka koko? Oya, ibintu ni bibiri: kumpa sumpa. Rwose boss, ihangane, wavuze ko ubona kwa mbere no kuva Kambe mbitekerezaho neza, ubwo raje ubimbwire neza rero. No kuva kera baranakwambaye, niyo mpamvu ugiye no gufunga. Irindazi ntabwo ariryo rigiye gutuma ufunga ubu bwo ugize ngo kandi bukikuzaniye rwose. Mvurenge ngusobanure, nge ntakubeshya. Rwose mubyeyi. Ntago uri bungendane. Ntabwo ndi bukugendane. It was at this moment he knew. Ngwaya, ngwino, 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 dogo. Boss, Dogo. ntabwo ndi Dogo. kugenda. Ntacyo twavugana. Ntabwo Ubundi nigeze nkugendana, boss. None se ubwo urimo urapfukama aho ngaho? Ndi gukambakamba. Aho kambakamba ibiki? Ngwino ahubwo ya, ngwino. Abantu nkamwe nibo mba nshaka ubundi. Yajyajyajya, abantu nkamwe rwose niho ubundi ngiye mba nishakira. Nari narababuze, ewa n'amandazi yanjye akumufuna muheto. Ubu ngubu koko ubundi nk'abangaba, data we, se ndabunda anyuze hitse maye wa data. Kumbi naho ngaho winenetse mwana, n'ubundi impera yanjye. Boss, ntabwo nshaka gucika. Za yanjye ngiye Boss, ntabwo uri ntabwo nshaka gucika. Tegereza, nagishyizemo hano, ni ukuri kiri butakare. Tegereza wihangane. Ariko ubundi ubwo umaze iminsi 3, 4, 5 wikopesha, uri aho ngaho ugenda, ubwo umva hari ukuntu biba bitameze se? Yama man, ki Voice of Africa, Kigali FM ya, kora subscribe kuri The Big Machine TV yaho. Yo yo yo, umva se, ubuhomba ntacyo bivuze man. Izo staff zawe z'abacuruzi mwihaye, ibintu mwihaye, abacuruzi nibo bantu ba mbere ushobora gusanga bari kuvuga ngo amafaranga yarabuze, kandi amafaranga yose tugize turayabashyira. Abacuruzi man, mutuze, sibyo? Guys, ikintu turi kubasaba, mukore subscribe kuri YouTube channel ni Big Machine TV, mudushyigikire. Turi kubasaba inkunga, n'abakristo basaba inkunga y'amasengesho, njye ngusabye inkunga ya subscribe, ikorewe imanukire. Imiteguro ni myinshi. Voice. Yalla. Tubaye script. Niki niki.